Ndabasuje kandi abifurize byiza ndabashimira mwese mwese mukurikira ibiganiro bica ku rubuga iyungure ibiganiro maze kumenyera yuko dusangiye ubunararibonye kandi tukarebera hamwe ibintu byose bidufasha guhindura ejo hazaza heza kurushaho ye ndi Mukase Josiane uyu munsi tugiye kurebera hamwe icyo Valentine's Day ivuze Valentine's Day turi mu cyumweru cyo kwitegura Valentine's Day murabona ko ngiyewe natangiye tugiye kurebera rero hamwe ikintu ivuze kuri twebwe n'uburyo twayizihiza mu buryo bworoshye kandi bukadufasha kugira ngo tubashe kubwira abantu dukunda tubashe kugaragariza abantu dukunda ko koko tubakunda n'umunsi rero washyiriweho kugira ngo abantu babashe kugaragariza abandi ko babakunda ndababwira njye uko mufata nuko nkwizihiza hanyuma tugerageze kurebera hamwe uburyo twabasha kwizihiza hanyuma noneho tukabasha kwereka abo dukunda koko ko tubakunda ni umunsi wizihizwa hambawe ibara ry'umutuku ibintu byose bikorwa kuri uwo munsi haba higanjemo ibara ry'umutuku ibara ry'umutuku rero ngo rivuga yuko ari ku mutima uteye ugizwe n'amaraso ayo maraso rero niyo bafata bagashyira mu bintu byose by'umutuku biba bishaka kwereka yuko ari umuntu ugufite ku mutima Valentine's Day rero ni umunsi wizihizwa bagiye barebera ku bintu bitandukanye harimo n'impano hahabwa impano zitandukanye hagahabwa amagambo atandukanye abantu bagenda basangiza abandi agaragazamo urukundo ni umunsi rero w'urukundo ni umunsi w'urukundo ariko ntabwo ari urukundo gusa hagati y'abantu bakundana umugore n'umugabo yego nabyo nibyo abantu bose wagaragariza urukundo ku munsi ni umunsi wabo tugiye kurebera hamwe rero ibintu bitanu umuntu yakora kugira ngo yizihize uriya munsi neza ibintu bitanu umuntu yakora akabasha kwizihiza umunsi wa Saint Valentin neza kandi mu buryo bworoshye uwo mwanya ni umwanya mwiza wo kugira ngo ubwire abantu who mean a lot to you ubabwire kubakunda abantu ufite ku mutima abantu ukunze koko uko usanga kenshi dutegereza yuko umuntu yitaba Imana kugira ngo tubashe kumushyira kuri status zacu tubashe kumubwira ko twamukundaga rwose ni byiza nabyo ni byiza ariko iyo ubonye akanya igihe cyose ubonye akanya ku muntu ukunda ujye ubimubwira ubu rero ni umwanya twashyiriweho kugira ngo tubashe kubabwira abantu dukunda ukore liste y'abantu ukunda ntabwo baba ari benshi rega ntabwo baba ari benshi abantu bose turasangira abantu bose turasabana ariko abantu ukunda ntabwo ari benshi kore liste yabo hanyuma uzaboherereza ubutumwa ubabwire yuko bakunda ubabwire yuko bafite icyo bavuze mu buzima bwawe ubabwire ko ari ab'ingenzi mu buzima bwawe kandi ubakunda cyane nibiba na ngombwa uzabashyire kuri status yawe ubabwire yuko ubakunda ni umwanya mwiza duhawe kuko usanga kenshi duhora turi kumwe ariko tukabitekinga for granted twibuke kubwira uwo muntu uburyo koko tumukunda njyewe urutonde namaze kurukora urumva rero ni byiza yuko uriya munsi ukora urutonde dore turi mu cyumweru cyayo icyo gihe kizagera warukoze ukora urutonde uzarwoherereze abantu ukunda icya kabiri tugomba gukora kuri uwo munsi ni ugushyiraho ambiance ni ugushyiraho mu rugo ugashyiraho ambiance yuko koko hari ikintu cyabaye yaba muri famiye yawe yaba mu rugo rwawe n'abana bawe n'umugabo wawe ugashyiraho ambiance yuko hari ikintu cyabaye bishobora kutagutwariye umwanya munini cyane ariko ugashaka ikintu cy'umutuku ahantu hose giherereye yaba ari amashoka y'umutuku ukayasasa yaba ari indabo z'umutuku ukazitegura akantu kose k'umutuku ufite nikagucike ushake aho ugategurira ugashyira aho ngaho ufite n'ubushobozi ushobora no kugura ariko ntabwo ari ngombwa cyane yuko bigutwara n'amafaranga ibintu byose ubikora mu buryo bugushobokeye ugashaka ikintu cyose cy'umutuku ukakigura hanyuma ukagitegura iwawe hakagaragara yuko koko ko hari umwuka w'urukundo n'ubundi buhasanzwe ariko noneho ahangaha mushyiraho ambiance yo kugira ngo mwerekane yuko ari umunsi wa Saint Valentin hanyuma mu bintu byose by'umutuku no kubishaka aho biri
mukabitegura ama supra y'umutuku ugategura buji z'umutuku ugategura ibyo ngibyo byose akantu kose k'umutuku ugategura ururabo ruri mu kavaze k'umutuku ibyo ngibyo byose iyo biteguye habaho ambiance igaragaza yuko hari cyabaye muri urwo rugo hari cyabaye kuri uwo munsi urumva rero ubitegure hanyuma ubishyire hafi uzabashe kubitegura icyo gihe icya gatatu niba ufite umugabo cyangwa se ufite umugore cyangwa se ufite fiancé ni umwanya mwiza wo kugira ngo ubashe kumubwira uburyo umukunda icyakwiyongeraho wenda ni ukugira ngo tubashe kugira gukora wenda nk'urutonde rw'ibintu umukundaho se ni bibiri se ni bitatu ibintu umukundaho ukabimubwira icyo gihe kuko usanga kenshi nyine turakundana n'iki ariko uwo mwanya ntuwubone cyangwa se akabifata ko ari ibintu bisanzwe ariko dore igihe turagihawe hari n'abashobora kuvuga ngo mbimubwiye yagira ngo nasaze yo yazagira ngo ni kuri Saint Valentin ni ibintu by'urukundo gusa birimo kuhavugirwa ni ukuvuga rero bya bindi byose wabitse uhumva nujya kuvuga azagira ngo hari ikintu kitagenda uhawe umwanya wo kubivuga ukamubwira ibintu umukundaho byibura bitanu tugafate bitanu byibura bitanu tuzashaka ibintu bitanu tubwira abantu twashakanye tubwira abafiyanse bacu tubakundaho kuko birahari bitanu nushaka ibintu bikomeye birahari hanyuma uwo bizananira kubivuga noneho umuntu bizananira kubivuga ndamugira inama yo kubyandika akabyandika agashaka ahantu abyandika akabaruwa ku rukundo biba bikeneye kwiminjamo ifu ukabikora nanjye ubwo ndimo kugerageza kureba neza ibyo nzakora niba nzandika niba nzavuga ariko nzabikora ibyo ngibyo rero ni ibintu tugomba gukora waba ufite n'ubushobozi ukamushakira impano zitangwa kuri icyo gihe ziri mu bwoko bwinshi ushobora gutanga ururabo ushobora gutanga igikombe cyanditseho ko umukunda ushobora gutanga shokora ziri mu bintu bitangwa icyo gihe kubana si ku mugabo gusa no kubana abana bo mu rugo ushobora kubaha gifti z'ibipupe by'umutuku ushobora kubaha ibintu biri aho ariko byerekana yuko ubakunda gifti ziratangwa hanyuma noneho ukaba umwanya mwiza w'urukundo mu rugo icya kane wakora kugira ngo uwo munsi wizihize neza niba ufite umuryango ushobora gutegura ikintu cyo gukora mu rugo mushobora kureba movie mukareba filime nka famiye mushobora kurya pizza mushobora hari uburyo ushobora kubitegura nko mu rugo iyo utakoze gahunda n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe kugira ngo mujye wenda gusohokera hanze ushobora no kubitegura no mu rugo cyane cyane nk'ubu noneho turi muri covid usanga ari byiza no kubitegura mu rugo ugategura nijoro aho muba mwacanye amafuji mugasangira just pizza mushobora no kuyitegurira mu rugo hanyuma mukareba na filime hanyuma mwese mukaryoherwa hamwe mbese bikagaragara yuko hari ikintu cyabaye uwo munsi ibyo ni ibindi bitekerezo nimo kubaha by'uburyo mwabasha kwizihiza umunsi wa Saint Valentin kandi ukagenda neza mwese mu rugo mukabyinjira uruhinga uramutse udafite umuryango ushobora guteganya na za nshuti zawe naho zimvuga haruguru uzaba wabwiye yuko uzikunda cyane ushobora guteganya nabo mugateganya gahunda mukaba mwasohoka ukaba wabatumira mu rugo iwawe atari benshi hanyuma mugasangira bisanzwe hanyuma ukababwira koko kubakunda atari ukuvuga ngo uzajya ubivuga ahandi cyangwa ntubivuge barabizi ko mbakunda barabizi oya bikenewe yuko iki gihe uzabibabwira icya gatanu ikindi dukwiye gukora dukwiye gusangiza abandi urwo rukundo dufite hanyuma noneho tukagenera impano niba dufite ubushobozi tukagenera impano cyangwa hari igihe bidasaba gusohora ubushobozi bwinshi tukagenera impano abantu bababaye kuko ni umunsi w'urukundo
ntabwo bigarukira iwacu gusa, ntabwo bigarukira kuko dukunda gusa, ntabwo bigarukira ku bagabo bacu no ku bagore bacu. Oya, ahubwo tugomba kugenera n'abandi bose bababaye impano. Izo mpano dushobora kubagenera ni izihe? Impano dushobora kubagenera harimo kuba umuntu wamushakira imyenda yo kwambara. Hari imyenda tuba dufite myinshi tutambara mu magarderobe yacu, ugashaka abo waha imyenda, abo waha ibiryo, abo waha amafaranga niba uyafite. Ibyo ngibyo byose bikaba nka sayini, ni ibintu bisanzwe dukora. Ariko hari n'igihe umuntu ni ukuri aba mu bintu byinshi ntabasha kubikora, ariko uyu munsi tuwufashe tukawukoresha ibyo ngibyo, tukabasha kugenera abantu batandukanye impano zitandukanye. Niba ufite imyenda y'abana itakibakwira, ukayiha abandi bantu bayikeneye batayifite, hanyuma noneho rero tukabasha kugaragaza urwo rukundo no mu bandi bantu tutazi. Ibyo rero ni ibintu bitanu byadufasha kugira ngo dutegure neza Saint Valentin kandi itubyarire umusaruro, tuyibyaze umusaruro. Tubyaze umusaruro mu buryo buvuga ngo ni umwanya duhawe wo kubwira abantu dukunda ko tubakunda rwose. Hanyuma noneho iyindi minsi izaba iminsi isanzwe cyangwa iki, ariko twakoresheje neza ibi ngibi. Abantu bose ukunda utabonye akanya ko kubwira yuko ubakunda, uhawe rugashya. Ndabashimiye rero, nizera ko kino kiganiro kiri budufashe kugira ngo tubashe kubitegura neza. Ndabashimiye mwese mwakurikiye kino kiganiro, ndizera yuko kiri budufashe gutegura mu buryo butandukanye n'uko twari dusanzwe dutegura Saint Valentin. Ndabashimiye rero, nizera yuko mukomeza gukurikira bino biganiro. Nsaba abatarakora subscribe kugira ngo ntuve udakore subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose byashyizwe ku rubuga Iyungure, bitubashisha guhindura ejo hazaza heza kurushaho, bitubashisha gukora ibintu neza kurushaho. Mwebwe mwakoze subscribe, intero ni yayindi. Ndabasaba kugira ngo buno butumwa mubusangize n'abandi bose babashe gutegura Saint Valentin, twe kubyihererana tubisangize n'abandi. Niba hari icyo wumvise bigufashije ubisangize n'abandi. Ndabashimiye rero, mbararikira kugira ngo mukurikire ibindi biganiro bizaca kuri Iyungure, genda gusa n'ibindi bijyanye n'urukundo n'ibindi byose tugenda tubategurira bidufasha ubuzima bwa buri munsi. Ndabashimiye mwese mwakurikiye rwose kino kiganiro. Imana ibarinde.